Gato gavuba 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 we kagusa. Pande yankubitanye na musaza. Tuza. Wanjye. Tuza, tanga ikirego neza. Ntangire wa musaza. Pande ngikubite. Kigali sosoka aho ngaho uhubuze. Umva, umva, ndukomeza kunginisha, urumva? Njyewe utazajya uraza kunyiga, njyewe uzaba muri runo rugo, njye ndunahahe, ukomeze uzane amagambo gawe ubwo wishakiye. Ari njye nende mugabo? Iki? Ari njye nende mugabo? Njyewe nakuzanye ndubwo akariho uzahaha. Njye se nzahana njye mugabo? Ariko mba Ubugabo nkubwiye. bw'iyi minsi, kuki uba ushaka kuba ubugabo bw'igihe cyose? Udakomeza avanga ubugabo bw'iyi minsi. Nere se ubwo uri mu biki buriya? Wowe vayo hano umbwire ko urimo kunyirukana aha ngaha, ni njye ugomba guhaha cyangwa ni wowe? Ngira ngo Ni zino usa. nguzo wakuye iwanyu nazo uzigende. Muri aka kagabo ni kazimara. Utava undi muzi. Iki? Umva ngubwire. Iki nyine? Ariko umva ngubaze, rekura se. Iki se? Kintu wakibyibushe ngase ngo ni kinuma. Reba ukuntu nashengana ubundi, ni uko nganya uko nyingana njyewe cyangwa nashengana gutya. Ariko umva bwe Kriste, sinakuzanye n'umugore wanjye ngukunze. Wowe wari umuzi cyangwa wari kugira ngo nze kukubera umucakara? Ntuzamenya kumahira, ntuzamenya kunkorera, ni ukundaza hasi. Njyewe urabona aha ngaha, reba inzu nuzamo wagira ngo ni ikiraro. Njye ndi nuze, ndi inyamaswa iza kuntuza ahantu nk'aha ngaha. Umva rero ngubwire, udakomeza kureba inzu papa yambaye ukayisebya. Waraye mu nzu yose kinuma si twabaga muri Ko henze. yari umuntu muzima, sinzi yagutoraguye wowe. Iki se? Utanga inisha Sinzi njyewe. yagutoraguye. Utanga inisha Ntacyo urumva. ushoboye mu buriri, ntacyo ushoboye n'aha ngaha. Hewe, kaza gasakuza nko kunyirukana. Wakinjira mu nzu byo mu buriri nguvune. Wakinjira mu Kuko nzu. singiye kuvuga ahagukomeretsa. Wakinjira mu nzu Nta byo mu n'isoni. Igihe Ntimwareba. ntahereye gusa. Njyewe ndavuga ngo fata imifuka ku iwanyu waruzanye ngo tujye turararaho. Naho njya. Wisubize iwanyu. Naho njya, niba udashoboye kuba umugabo muzima, naho njya. Mwabantu mwe muri kuno mudugudu. Rero mwe Ni igihe nivuga cyose n'abantu. Igihe cyose mwigira abamarayika, ehe. Kiriste, Ukirirwa wirukana umuntu hejuru yawe. Unyine umva nkubwire. Iki se? Ntabwo nshaka kwanga Kazimiri njye gufungwa kubera umugore. Urasaba umvire mu rugo. Nyine kuko ntabyo ushoboye, muramenyekana igihe mwahereye, nta n'isoni. Sago magambo uri gukomeza kuvugira hano. Ese nyine ko mbona urimo Oye, nyine sago magambo. Wowe uhagaze uvuga. Sha nina kwica unyice aho kugira ngo ugire inzara nagusohora nk'inzu ukagenda. Sohoka. Ariko se ufite ikihe kibazo? Witonde. Ndavuze sohoka ugende uje iwawe. Ntabwo ndasohoka. Iki kintu. Mama witonde. Nasanga uturongera. Fata n'ibintu byawe. Fata n'ibintu byawe wiheheshaga. Fata genda iwanyu. Ntabwo ndagenda nyewe. Iki narakuzanye ntubyaraga ntutanga akayabo abandi bagore mu buriri waguryamye nk'urugurube ntumenya ngo ntanataje cyangwa ndahari. Umva unyitonde nagusogota. Iki kintu kinshaka ka munani najya kwiyanja inzu za kwa muyobozi kwa mudugudu hose njayo ndi kukubwira ko ntabwo ushaka na n'ubu nawumvaga nzakurya nzakurigata. Njye rero ntabwo ngenda, turasigarana. Ngaha turarembwa n'umugabo. Ariko se Sijyana sereka kukubura nyepfushagizaho wagahinda we. Ariko se wavuye mu Mwiyamye kangahe? Mwiyamye kangahe? Njye ntabwo ndava hano. Hari naraguteye uri kuvuga ati wenda si umwana uramubyara murere. Ntabwo ndava aha ngaha, njye inzira ni njye. Ari na witonde. Hari icyambere iwanyu baba bafite amasambu narwo bavuga ati ngo rubana ni umugabo wawe, reka nje kubwira mu rugo baduha agasambu tubeho neza isiko ntafite amaka. Rero reka tubane, nanjye mfite isambu tuzayigwa basi tubane. Ntabwo kirwaye bwakiye umubyibuho kirarangije kiri kwita korosi none njye ndi kuza kukuzana usibye urura rwago ni nanyweye nkahaga urwagwa hara kwa kanyarutoki nkakuzana umuri nakuzanye ngukunda wanjije waje uramenya n'umugabo gukundaga n'umugabo w'iterambere. Ntabwo ndava hano rero, njye inzira niyinjirire mu nzu. Aho ushaka inzu nyikunigiremo. Wama inzira nyinjira. Fata kavaho sijyana warumara we. Esa. Yego. Yego. Oya, nahageze. Maze amasaha 2 ntegereje. Yego. Oya. Sa, ndakumva. Oya no. Nari nkomeje mutegereje kuko mwari mwambwiye ngo afite ikibazo gikomeye. Yego. Amasaha abaye 2:30. Yego ndabyumva. Ese. Yego. Na n'ubu ngubu ntabwo yari yangeraho. Yego. Narabyumvishe fande, narabyumvishe. Ndabikoraho rwose nta kibazo. Ntabwo nagutenguha. Yego. Yego. Hoya bariya bafande nta kibazo, bariya narabikemuye, biriya byo nta kibazo. Yes. Ndakumva. Yes sir. Wa muntu nari mbonye aje. Okay, merci. Sa. Okay. Afande muraho. Komera. Mukomere cyane. Yego. Njye rubahamagaye. Bimeze bite ko wankereje? Dore rero njye nakomeje guhagarara kuri kaburimbo. Ndegereza ko imodoka yawe ndayibona, reka da. Ndareba hepfo ngareba haruguru, reka da. Imodoka nayiparitse hara ku muhanda. Ntutubuze. Wama inzira nyinjira mu. Sana siko kurongora, so muhuje umubyibuho, muhuje n'ibibazo byose. Rero njye naho ndajye turazigorana. Iki kintu ro. Njye wama inzira. Wasanga siko ntaguza n'amaci. Ikisi. Urukora rucogoza umugore mwiza yazanye. Ufite n'amabuno meza garinganiye, apana gawe gahengamye. Wanjishiwe. Ako se Toka. Nuko bibesaga ku mugabo. Abandi bari kurara neza, bari kurara bari kuvuga kisu naho ugasindira nk'uruguru bari bana. Kandi nakwiyamye kuri mushiki wanjye. Dore iyi ndaga ariyo njuro ya mbere nzanzura kumucunagiza. Wajana karanda yiwanyu. Wajana karanda yiwanyu ko nayo nshaka. Ko bakwanze waza tukagenda kuko turabona. Ngende sigara ku mugabo wanjye. Umva shari siparika mumbwire. Uru rushiki rwanyu ni rwo rwanteye umwaka. Wose uruhuwe. Wowe ku mwaka wawuvukanye wo. Turi. Wowe wabuze undi mugabo ku buryo waza kwizinga kuri ako. Ako sarika ko ndikuvugana n'umugabo wanjye. Umugabo mwiza ariko warongora iki gikorwa cyangwa ngo nimwe mureshamwe. Ntabwo twabimenye. Bambwiye ngo ni hafi magenda amasaha ni. Nakomeje gutegereza mu masaha yose nari nagira ku muhanda. Ngaho ubundi se mbwira bimeze gute nyine ibintu nje mu bundi nibi. Afande rero njye nahuye n'akarengane kandi ibyanjye byose nagahinda. Mu Rwanda siko nta muntu ukirengana mu Rwanda, ibintu byose umutekano urahari. Hora avuga mbaka afande ngo ubwire abakobwa banjye babiri. Abakobwa bawe ni babiri bararenganye. Ukuntu barenganye ni gute? Yes. Vite abahungu babiri ngo nabakwe. Yego. Hari umukwe witwa Mbagwe. Yego. Hari n'umukwe witwa Rubanda. Baraje mbashingira umukobwa. Yego. Abakobwa banyamaze kubatwara. Ngo reka shwi. Barahondagura bagira indembe. Hoya. Mbahereza amasambu kugira ngo ndebe ko ingo zabo zakomera. Yego. Amasambu baramira. Barongera barabahondagura none bamera ngabapfuye. Baraza mbohereza amafaranga. Ibyo bintu uri kuvuga mu Rwanda bibaho se? Umva bibaho rwose, bibaho. Hari umuntu ugikubita igitsina gore. Byabaye iwanjye. None rero izo ngegera ukaba utarazigeza mu buyobozi. Afande narareze n'abanyagasuzuguro, nareze kwa mudugudu, nareze kwa mutwara sibo. Ndetse gato. Umuyobozi wo muri aka gace bari mu biki? Arakora. Ariko none icyo kibazo arakizi. Arakizi ariko nawe byaramunaniye. Amutwara sibo bakoze iki? Bitabaje mwebwe kubera bari zira nzego zose zananiwe. Ntabwo byumvikana. Rwose muturenganure muhereye ku tegeko rirengera umugore mu Rwanda. Bivuze ngo muri benshi tubarenganure muri benshi. Ni njyewe n'abakobwa banjye. Barenganure. Iyo uturenganure rwose afande. Yego ndabyumva. Yego. Niyo mpamvu rero nanjye narebye gucyo ndavuga ati ibi birakabije wasanga ejo bicanye ndaguhamagara. Bivuze ngo bamutwara sibo nta kintu bakora. Barakora ariko barananiwe. Inkeragutabara zikora iki? Nazo zarananiwe. Nta kintu abayobozi bagufashije muri bake. Baragerageje ariko byaranze. Abo bakwe bawe batuye? Umwe atuye hariya hirya muri tera imbere. Yego. Uwundi atuye hariya hirya muri muhira. Uje n'ubukure. Ngende musaza we. Wakapfindegerewe. Wose ubona guresha. Sawa. Ndashita se none ubu ngubu ari nje nawe buremure. Wowe wajya wareka kwizinga ku bugabo bumeze gute? Ako so ufite icyo kibazo. Wareka kwivanga mu by'urugo kandi niyo ndavuze uve hano. Papa ari kugushaka arambwiye. Ntabwo ndava ku mugabo wanjye. Ndakujyana. Ntabwo ndahava. Isiko ngo ngwiki. Papa arambwiye ngo mujyane. Arakubwiye ngo mujyane. Yego. Naho njya rero nge. Ateka no kagabo kajyaga amavoka gusa ndakidi. Akongera kuvuga ngo njyaga amavoka urayajyaga. Nose ubundi uno mukobwa umugabo iwanyu waceceka wowe. Wowe twakohereje wavuye mu rugo umwana gutyo. Muvano mu gihe. Wongere gukubita sister ndagu. Wampa inzira nyinjira mu nzu ariko wongere umukoreho noneho. Kujya mu rugo. Iki kigagari. Nakuru. Icyuma nukomeza kundakaza. Ndagukubita hino ngo ninayizanye ngo guhondagure. Yinkubita. Aka kagabo kameze gutya, ubundi wowe ukubita wizinga ku mugabo umeze Ikihe kibazo ariko njye ntabwo akandi wagira ngo karaseze, wagira ngo bakaroshe mu bwonko. Ntabwo nawupfura. Ndagukubita ingoni kure kure. Ese izo ngegera yo muzana nka bato y'ibifari nk'ijana mukabarasa amasasu? Ibifaro twayibona gute mutabitugejejeho? Ni mwebwe mwaturenganura. Ariko ni ibintu nibaza nk'ubu ngubu nose mukwe nta mbaraga ufite byibuze ngo mukuremo urwagasha. Ahubwo ikintu nshaka, njye nagiraga ngo mwe muze rwose murenganura abakobwa banjye mugendeye ku itegeko rirengera umugore. Umuyobozi wacu aravuga ngo umugabo wese ukubita umugore ni ukumufunga burundu. None siko abanjye bakubitwaga buri munsi afande? Icyo kirago waragitanze? Ikirego naragitanze, ariko byararenze, byageze aha. No, sawa. Ikintu ngiye kugufasha ni iki ngiki, sibyo? Ubwo wamamagaye ndi kumva izo ngegera zidagenewe mu mudugudu, ngiye kuzifunga. Yego, wanyereka aho batuye? Tugende ngwereka aho batuye. Ariko afande. Yego. Tugende. Numvaga ko bafunga atari umuti w'ibibazo. Hagana he? Katunyura ahangaha. Bo ikindi nawe rero, ndumva ibibazo byose nta nyiragutabara mugira hano. Zirahaba. Oya, ariko twatinda. Reka tugende, ni hano. Tunyura aha turabageraho. Sawa, twagiye. Iki se? Sawa. Iki nyine? Sawa. Kugenda ariko. Umbaza. Ubugabo bwe bwari utangiye kubwerekana kano kanya. Buriya reka nkubwire. Nta Nyine reka nkubwire. Uramvira iwanjye cyangwa ndamvira iwanjye? Naho njya. Urava iwanjye cyangwa ndaguha? Naho njya kugira ngo bakumenye. Cyo wahereye. Urava iwanjye cyangwa ndaguha? Urava iwanjye cyangwa ndaguha? Iki? Naho njya. Rera, aguruzwa, umbaze, irinde uwikoze. Oya, vayo. Vayo ngwere. Vayo, niba udashaka, vayo hano. Umbaze. Rera. Umbaze. Fata ibintu byawe ugende usubire iwanyu. Fata. Vayo hano, vayo, ako. Kigore ako kinyweye. Afande, dore nguwo. Bana wacecekera yiga mana we, gahiga we. Fande, parido. Icara. Uretse ariko. Uretse. Ndakumena. Kino. Ndakubita umukobwa wewe. Umba, oya, ndakubita umugore wewe. Ndakubita umugore. Urafata umuntu w'umugore wewe nyine ukamukubita. Oya, usobanura ariko reka ngusobanure. Urasobanura iki n'igihe wawe? Hata tubwire byagenze gute. Igihe yahereye ankubita. Yewe. Umure mu kazi wambwa we. Naraje mvuye iwacu aje Akazi nari ndakora wagakora wangegerawe. Ndemera nza gutura muri Haguruka we, Yavuga. Ndemera nza gutura muri ino nza mvanye iwacu. Ibintu bizima byose nazanye yarabigurishije. Papa yabyamaye none byose amaje kubigurisha nahaha. Najya kuvoma akazi kose nijya ugakora nkaho wagira ngo ndi umucakara we njyewe. Agiye kunkubita. Uravuga wewe. Uravuga. Akarusho nuko namuburira n'icyo ashoboye n'umugabo bwa ntabyo byose narabyihangana nagenze no kunkubita. Arabona kunyirukana ngo nimve mu rugo ukabona. Urabona ufite ubwenge we. Fande, ni ukuri ko Imana mfite ubwenge. Ufite ubwenge. Oya, uyu mugore namubwiye ngo abwire Samweli igipapuro cya burundu tugurishe. None nzaguha. Ako abagabo b'iyi minsi nkabaye. Nzatunga uno mugore njyenyine. Mwica nkwire. Oya, parito fande. Parito. Imana. We. We kibana. Sorry. Oya. Mukure mu rwagasha. Oya. None isewe yaramwohereje amuhereza bino bifuka ngo nibyo tuyaturara. Umwana wamuzanye ari mwiza. Reba ukuntu umugize. Kinuma iyo uvureka tukabiganira. Iki si igikomere. Iki igikomere ku manyoko. Ukabite nawe imvugo bimera vuba. Reka utice umuntu. Reka ngusobanurire. Uyu mukobwa wanjye azana mushingiranye matora igura 100,000. Yego. Yazanye n'ibindi byose ndarondora hano ngo mbirangize. Yego. Uyu mugabo mwari mukwiye kubafata mukabigisha bakamenya agaciro k'umugore. Ndabwo baza agaciro k'umugore. Akisimbwa nk'iyo wagiye kuyu umukobwa we gute? Kandi yarazaga yigize neza agaparika amamoto hariya amamodoka hariya ndi makwe naya. Umukobwa wanjye dore yarananutse. Murakure. Rasi. Kandi nanga ko Hari igihe isura nkagira neza. Egera hano. Iye sura. Isura yande. Isura yande. Nyegera nyegere. Ndebe nawe wirebe ukuntu usa n'urutera gusa. Ntacyo. Ako wabuze undi mugabo. Njye ntabwo ndava ku mugabo wanjye. Uyu mugabo ntukagaga uyu niwe uje kwirwa ukwizingaho hano. Waza tukagenda. Uyu niwe mugabo nakunze. Data mugabo mwiza mbabarira. Iki kintu ura. Bari iseseme n'agahinda. Bari kurinda bakubwira ngo icyo uri mu biki waza tugataha. Ntabwo ndataha. Mu rugo hari ibiryo hari ibyo hano ujya agahita. Ntabwo ndataha rero. Wagira aho uko sha ubundi wowe baraguteze. Ubundi wowe mu rugo. Sha baguteze muri iminota sha. Iki? Baraguteze. Uri umugabo. Ubona iyo sura batarayiteze. Ganda. Kandi ukatagira n'ubwanwa ngo nakagabo. Gafite ubutuza. Iki si igikomere wambwa. Ngwino hano. Yego. Ntitwamuvanye kino gikomere. Ni gutya bamuguhaye. Nyine yaragiye kubyara inda ivamo barahapfuka. Bapfuka hano. Niho yageze ngo bitari kubera. Kinuma rero. Reka nkubwire. Iyi mbwa nkomeje kuyikubita nayica. Kumanya uko uhagarara gevovu. Gevovu. Gevovu we. Kinuma. Muyobozi ndakukumva. Ngiye kumufata mujyane kuri sitasiyo Kinuma. Afandi oje. Ahubwo mfite n'undi mukobwa nawe afite ikigabo cyitwa Rubanda cyaramuzengereje cyaramukubise abana banjye mbese babonye bararenganye bose nararenganye. Umva ikintu gihari. Reka iyi mbwa mbanze njye kuyifunga. Yego. Turahita duhitiraho nawe mufate. Nta kibazo rwose afandi. Akazi nari ndakora uyu munsi uragakora hanyuma. Kati. Aho Kinuma imana. Akazi nari ndakora uyu munsi nawe ugiye kugakora. Fande no sinogashobora ibintu byanyu bya gisirikare. Ntabwo urakora iki we? Wa musivile. Ngiye vuba vuba rero. Afande ariko oya. Wareka tukajyana tukahanyurana. Tukajya kureba umukobwa wanjye. Wasanga yamuciye n'akaguru k'iburyo. Nta kibazo. Duce hano. Ndazahitana mwamba. Dufunge muno urafunga ibishimbo muri amunzu. Ndaguhitana. Cimbere we. Kumanya ko ukuntu gifite agatuza wagira n'agafuka ariko cukora ibijumba by'abantu. Wongera umenyera mita nkuru. Genda ujye uragakugamba gahura n'iyakare gahura n'umwaka nagakubita gatabwe muri yombi. Kagwara gakanzu. Shaure. Ko twamuguhaye wamumajije iki? Gakanzu nkurware utabyara. Indi utabyara wasamye gusa ikibazo. Sinaraga kwigaragura. Ni wowe utabyara. Hari uko nakora nibyo yose biza. Dore. Yes, byareme. Ubona kasamye gusa. Sawa, ganda jyana ubwo bukaya bwawe iriya. Ako shabaje kumurongora ukareka kuburancurira. Nanjye naje ngo mutware. Ndakora kabikawe. Ntabwo ndagenda. Uragera se wampaye inzara tsinono ko urasubira mwiye. Ndasubiramo ntabwo. Gafite bizoro. Dore wanyu bararogaga buriya wasanga hari ibintu wamuhaye. Kuko wowe nta kintu ufite cyatuma umuntu utaza n'ababyeyi. Utaza n'ababyeyi ukabona njye. Nyese ntabwo ufite ubuhiri. Ikanyaza. Ngaho umuntu. Nawe ukubita ubuhiri. Ako buriya sukureba. Nukuruba ayo majwi nayakuragura. Yakuramo nyine. Dore. Undi urutabyara uratumbaraye n'ukubona ibishimbo. Ujurimenye. Nawe ujurimenye. Umenye ko jewe ndi umunyarwanda nkaba n'umusinga. Eka amasenga ndamusinguresha gutyo. Uwo ufite ikihe kibazo? Dore. Wavuze ko uri umumayimayi wowe wariya. Mu bya dore. Nimba ari umugabo yinjiremo. Nanjye ndaho natuma yinjiramo. Ibyo bintu mwaga muri kuzana n'ibi. Dore bana. Kino mufashe. Afande nuwo. Mufate. Nubundi ruzana ha. Warukundo byigegeje. Abakobwa banjye babaye icura ry'imigani muri uyu mudugudu. Ngurashaka gucika ubuyobozi. Kubafata nabi mwebwe umuntu azagira byara nimurangiza mwice nabi. Mwambwa mwe mwembi. Izi mbwa ngo nimwe mwayogoje. Yari amaze kunkubita ntabwo nkigiye nyimye ibiryo. Indi. Utinyuka ukubita umugore. Utinyuka ukubita umugore w'abandi. Fandi. Yenda mufite ntabwo aramvamo. Reba ibintu byose yarabigurishije mu nzu amaze kunkubita. Hasi. Icara sura kigogi. Mufata kidacika. Fande mugikubise. Fande uzi ibintu yankoreye. Bajya bavuga ngo igihugu kidakubita imbwa. Fande, ratareka ngubwire. Yewe. Fande mugikubise. Reka ngusobanurire. Reka ngusobanurire. Amazina ganjye nitwa Ndumugore. Ndakubajije we. Ndakubajije dawe. Fande gikubise. Uzi ibintu yankoreye. Avuga umwe. Baragihana. Ubafandi. Ndabamenya. Fande mugikubita muragifunge. Byageze. Afande, reka nkubwire ibintu yankoreye. Reba, ntabwo nkijya, ntabwo Afande yankubitanye na musaza wanjye. Tuza, tanga ikirego neza. Afande, ngikubite. Ndabamena. Umva, mugenze gake. Kumera neza, mutuze. Sobanura. Sobanura neza utari Afande kureba. uko bimeze, niyo mpamvu namuzanye. Afande, mfite akababaro. Reba uriya mugabo, kuva twashakana nta biryo. Uhe? Wakigwagiwe wowe, urahanga ugakubita umugore wowe. Afande, noneho n'ikindi, reba nyirukanye, uzi ko nankubise. Ninde wakwirukanye? Arankubise, aravuga ngo njye kuryamana na papa, arankubita. Gahinda we. We Sefiri, muhinduranye, muhinduranye. We Sefiri, Wajyame, wajyame. Wavuze ngo iki? Buretse, ariko afande. Ceceka. Komeza, komeza, komeza. Yamvunye n'umugongo. Komeza. Urata twari turi ku gitanda. Arambwira, afande, ari kubeshya. Jambo ufite, wa Arambwira ngo niba ntaryamye na papa, ngiye kuryamana na musaza wanjye, maze mbyanze arankubita. Wowe watutse abantu ngo bajya kuryamana na musaza wabo uyu. Nibyo gusa yakoze? Nariho n'ibindi byinshi. Wambwira Afande, wewe, mukubite. Urongera kuvuga nawe, ndahita ngusoba mu kanwa. Ushaka ngusobe mu kanwa wewe? Ushaka ngusobe mu kanwa? Wewe afande, afande, yes afande. Sawa. Afande. Mugabo we, bimeze bite? Umva afande, rero njye mfite ikibazo n'agahinda. Dore aba Duhagarare, reka duhagarare, bahungu reka duhagarare, reka duhagarare. Sigaye tumara vuba, twicaye, reka natwe duhagarare. Ari njye nawe, ninde muyobozi? Ni we muyobozi fande. Icara hasi, gira vuba vuba. Ngo fande. Icara hasi. Ndabona njye mbanaga nawe. Ceceka. Aba bahungu uko ari babiri rwose afande, aba bahungu bazaga iwanjye, barangiza bagatereta aba bakobwa banjye rwose, n'abemereye rwose abakobwa barabajyana, ariko bagezeyo babafata nabi. Buri munsi ni ugukubita, buri munsi ni ugukubita. Babagize amashoka, dore babagize iciro ry'imigani mbese muri uyu mudugudu wacu. Nanjye ujyaga iwawe cyangwa se unyitonde. Ngaho nawe ndebera imbere y'umuyobozi. Manigi. Oya fande. Aba bakobwa banjye ni narabareresheje amata, reba uyu amatama rwose yaragabanyutse, uyu we yashizemo ndi wareba, kandi njye ndakinda umbuze. Dore buri munsi, buri munsi aba ari induru, ari induru, ari induru, ari induru. Buriya njyewe afande, reba ukuntu muri iyi Akaboko minsi. kagukubise ni akahe? Tubanze tukarasa. Yari ari kunkubita n'imitwe, akankubita imigeri, Wewe akankubita urakubita umukobwa we. Fande. Afande. We, akaboko kagukubise ni akahe? Ndakumena mwebwe. Fande, yankubitishaga ibintu byose, yankubitaga imigeri, akankubita n'inkweto. Amaguru wagegera. Fande. Ceceka we, ndakumena we. Parido fande. N'izo nkoni nkwereke, mbanze ngukure mu rwagasha. Icara hamwe, rambya wambwa we. Yego. Afande. Fande, mbwira nanjye mwishyura ibintu byose. Kubita imbwa, banze ukubita imbwa. Mwese manze musobanurire umuyobozi. Ndabahitana mwebwe. Mukobwa wa birakemuka, tuzi cecekeri. None afande rero, njyewe nasabaga rwose, njyewe iki gihugu cyacu ni igihugu cyubashye umugore, umugore nawe yahawe ijambo. Ubwo nasabaga kugira ngo aba bakwe banjye, kugira ngo bumve ko itegeko, aho itegeko rigeze ubu ngubu, mwabajyana rwose mukabahana, mukabakanira urubakwiriye. Mwambwa mwe. Ingurata papa. Haguruka, haguruka we. Baranziramuye, baranziramuye, urukumbabaza. We Safi, uzi ikintu tugiye gukora? Ufashe ku kadudu. Ndanagaca, ndanagaca kuko nakiruka amazi. Kumbabaza. Ngiye kubafunga, ngiye kubafunga. Fande, ni ukuri ni ukuri kw'Imana, ntabwo mfite imyaka yo gufunga, singobaza n'uwo mugabo ni ukuri. Weho ndakujyana, umva hajya mwembi ngo mwigize ibinani. Oya. Ngiye kubafunga mwembi. Agosha. Ngiye ku Ibintu byo biboshaga. Ehe, icyo ari cyo cyari ufite turakibona. Na noneho. Umva, oya, yizane, buretse. Fande. Ntabwo injira, injira. Ibi nibyo biboshaga. Ibi nibyo. Ibi nibyo bibosha. Umva, ndikubwira ikibazo, abafandi baba barakoze imyitozo, ukumva uragiye kubikubita bikubita. Ndamujyanye mu nzu. Mwebwe namubizi ari kubikubita. Umva se, fande, vayo tumwice, vayo, vayo.